tuje kuvuga Imana ikiza. Uyu musaza wanjye mureba uruhande rwanjye yarwaye indwara y'amayobera cyane, duturuka mu ntara y'Amajyepfo, ubu mumureba yaturutse mu Majyepfo. Yararwaye amaze amezi 8 arwaye. Baze hejuru bashyireho ifoto. Bayishyizeho, ndabona bayishyizeho. Ubwo narizeye ndamuhamagara ndamubwira nti ahantu nsengera uhageze wahakirira. Ngwino ndizeye uhageze wahakirira. Yaraje nkimukubita amaso, nabyumvaga ntaramubona. Nkimukubita amaso ubwoba buranyice. Ndavuga nti Imana, ntago ari uko narinzi ko bimeze. Ubu se uyu muntu Mana azakira? Ntangira kugira intege nke, ariko ndavuga nti Mana, uko wakijije wa mugabo nabonye wari urwaye, washimye Imana hano arwaye igisebe ku mutwe, nimba waramukijije na musaza wanjye wamukiza. Nizerera muri bwa buhamya bwa wa mugabo. Ndavuga nti rero Mana, ndamuhamagaje araje, ndakwinginze ntuzankoze isoni. Hagararana nanjye ntuzankoze isoni. Nje gushima Imana itarankojeje isoni. Murebe uko yari ameze. Ntabwo Imana yigeze inkoza isoni. Amaze ukwezi wanjye, ariko ubu ngubu yarakize. Oh, haleluya! Ukwezi gusa. Twazaga hano kuwa gatatu agendera ku kibando. Ikibando tukagihisha hariya mu ndabyo. Nangiza nkabwira Imana nti Mana, urebe ko ikibando tugihisha hano mu ndabyo, hazagira umunsi tuzagaruka atagendera ku kibando, agenda n'amaguru ye yemye. Ariko muri kumva Imana, dukomera Imana amashyi. Imana ishimwe cyane. Ndashima Imana, ubu ndashima Imana kari kugenda ku maguru y'abiri, natera akagura bereke. Ubu ni muzima pe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni muzima, nawe yabibwirira, nta hantu atageze yivuza. Nkakomeza kumubwira nti waje ko ahantu nsengera uzahakirira koko. Ariko ntanyumva, ariko igihe cyaje kugera aranyumva. Araza ukwezi kumwe gusa abarakiza. Haleluya. Reka muhe mikoro nawe yivugira. Ni mukuru. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amen. Nitwa Twagirimana Rubi nk'uko uyu mushiki wanjye abivuze. Haba nturuka mu karere ka Ruhango. Haba ndi umuntu warwaye igisebe guhera mu kwa 11. Icyo gisebe guhera mu kwa 11 najya agati karancaruye, kancarura ku kirenge, kancaruye ndagenda mara nk'ukwezi. Mu kwa 12 natashye ubukwe i Rulindo. Ngeze i Rulindo, mu gusubira mu rugo akaguru karatangira karabyimba. Kabyimbye nza kuza kubona mbona handi kasharuye haratobotse, hakajya hava utuntu tw'uturaso. Birangira bambwiye ngo hazaziramo infection. Njya kwa muganga nk'uko mushiki wanjye abivuze. Ngeze kwa muganga barahabaga, bakajya bahongera nyine kugira ngo igisebe babone uko bacyoza. Igisebe baracyoza. Mu kucyoza vuga vuba vuba. Baracyoza, bamaze kucyoza ubwo nkajya mbona igisebe kiri kugenda gikira. Biza kurangira igisebe mbona kidakize. Ndataha bakajya bampa randevu nkasubira kwa muganga. Kwa muganga nagerayo bikanga. Nuko birangira ntashye. Ubwo
bakajya bambwira ngo njye mu buvuzi bwa kinyarwanda, nkagenda nkajyayo bakanshyiriraho umuti birangira igisebe kidakize. Mu kwezi kwa kane rero nza kuza ka kaguru haratoboka, havuye amaraso, ubwo birangira amaraso anshizemo, nsubira kwa muganga. Ndashima Imana rero yuko yaramfashije cyane. Mushiki wanjye uyu nguyu mureba arampamagara, ndaza, ngeze ahangaha muri Bethesda narahakiriye, nahabonye Imana. Oh, haleluya. Imana ishimwe cyane pe. Amen. Nuko hano hari umubyeyi wansengeye babiri, ababyeyi babiri bansengeye, harimo Eugene na mama Bishop. Nukuri ndabasabira Imana ngo ijye ibaha umugisha. Ibaha umugisha rwose. Murakoze. Yego. Dukomere Imana amashyi rero. Imana yakoze imirimo, nibagende baturira Imana mashimwe. Ngaho mugende, reka biyereke umutambyi, sibyo? Nibajye kwiyereka umutambyi. Dukomere Imana amashyi rero, yakoze imirimo ikomeye. Haleluya. Amen. Je gushima Imana ikura umuntu mu rufu yarugezemo. Kandirimba kakaririmbo gatonyi. Ntibaza kukagufasha abaririmbyi cyangwa? Aya niba Ngabo ugira vuba vuba. Ibyo ukora biratangaje, ubuntu bwawe ni busanzwe, urizegwa mwami mu byo uvuga, urizegwa mwami mu byo ukora, wagwanye intambara nyinshi Yesu, nta nkuru nigeze numva ko wacizwe, uri yawe mwami, uri yawe ugira neza, ibyo ukora birahambaye, nari narakumvise none ndakubonye, uri yawe. Dukomere Imana amashyi. Haleluya. Amen. Shimye Imana irinda, reka shime icyo Imana yankoreye. Ku munsi wa kabiri nabyutse nja muri Nibature mu gatondo saa 10. Mbyutse nari naraye muri chambre yanje nkubise, nyine hari ukuntu umuntu afata eswime akakubita imibu kugira isohoka umuntu uryame takujya. Noneho mu gukubita imibu inshinga z'amatara zirava ku gihome. Noneho bigenze uko ndaryama nyine zimeze nk'izitari ku murongo. Nero mbyutse iyo saa 10 ndavuga ngo ubundi umuntu yagenda zishizwe ku murongo. Noneho mfata umusumari ujya ufite inkofero, mfata n'ikibuye. Ibaza umusumari n'amashanyarazi. Noneho niko kuntu nyene shetani aba yaguteye ibitero ukabura ubwenge. Ariko nshima Imana nyine yandinze uwo munsi, maze gutera ndakubita, hakureka nkomeza ndakubita, ntubwenge ndakubita, mbona bisasu by'umuriro birakwira ahantu hose. Noneho jewe nigana kugenda gufata za nshinga nyine, ariko Imana irarinda pe. Tekereza ishuka njyamaho yaratobaguritse, urucinga rumwe ruhita rucika, kandi ni za zindi zifite inani zikomeye cyane, zifite umutuku indani zikomeye cyane, udashobora ku buryo utaruvuna n'amaboko ukoresha pensi, ariko ruracika. Jewe niravye nsanga umuriro ntiwigeze unkoraho,
nta n'akantu kankozeho ngo kantwike ariko ishuka kandi mpagazeho yatobaguritse impande zose uruhome rwirabuye dukomere Imana amashyi yarinze William ndavuga mana mbonye ukuboko